Ikipe ya Kiyovu Sport muri metero 19 uvuye ku izamu rya Rayon, coup franc iri ahantu heza cyane kabisa. Abayovu bategereje kureba ikivamo, bavuga bati: "Wabona duhagurukije abafana kuri uyu munota wa 33." Coup franc iri ahantu heza cyane, heza cyane, ihagazweho na Bigirimana Peti ndetse na Benedata Janvier. Iriya ni nka penaliti. Nahitane na penaliti kabisa. Iriya ni nka penaliti. Abareyo kabisa. Ziriya baziterekamo nta n'umuntu ukoze. Abareyo imitima irakubita, amabere arikora abatoza. Ingoma baraziretse. Bategereje kureba ibiva muri coup franc. Coup franc Kiyovu iri ahantu heza. Reka turebe, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi. Coup franc, attention! Golazo Kiyovu! Kuri shoti rikomeye cyane, Beti Bigirimana, umupira cyane ujya mu nshonda, uca mu nshundura, ujya hanze, bananirwa guserambura, bagira ngo umupira wagiye hanze kandi wagiye mu izamu, uca mu nshundura kubera gucika. Kiyovu Sport 1, Rayon Sport 0, 0, 0, 0 ku munota wa 35. Wegage, wegage, wega! Dore aba Barundi, dore aba Barundi, ibyo bazanye babikura iwabo. Dore Abarundi bigiye umupira hejuru y'amazi, hejuru ya Tanganyika. Karaga coup franc yo mu bitabo kuri paji ya 35, aho bigisha gutera coup franc. Umupira uragenda uca mu rushundura ahantu hacitse, ujya hanze, abantu bagira ngo ugiye hanze, ariko umwana w'Umurundi yari yamuteye kweri. Kiyovu Sport urucaca 1 kweri, Rayon Sport 0. La sala. Oh! Bibaye ngombwa ko bajya kuzirika urushundura. Iki kibuga bagire bagifunge, n'inshundura zigeze aho zicika, umuntu agatera umupira ukajya mu izamu. Ufanga hari ikintu abantu nibaza. bose hano Hari ikintu nibaza. bakagira ngo umupira wavuyemo wagiye None hanze. Match igiye gutangira, abasifuzi bajya kureba inshundura, bajya kuverifiya, bakajya kureba inshundura ko zimeze neza, zitacitse, ko nta kibazo zifite. Kereka niba zacitse match yatangiye, umusifuzi ntabibone. Nanone none yabacitse gute utayishuse? Hari nk'igihe nko muri kona bashobora, nk'umukinnyi bashobora kubyiganiramo hariya. Umukinnyi akayigwamo. Wenda itaziritse neza, wenda igaturikaho gatoya. Bagiye rero, abaganga bagiye gushyiraho za sparadrap, abaganga ba Rayon. Ariko bagiye gufungafunga na za sparadrap, ubundi basanzwe bazirika abakinnyi bakomeretse, nizo bagiye gufungisha inshundura. Umukino bahagazeho gatoya, ariko ibi nabyo ni ibara. Umukino nk'uyu nguyu uba uri guca kuri televiziyo koko. Winyibagiza. Ibintu Winyibagiza. bya stade, ibintu bya stade wari uvuze. Reba nk'ibi birahure tuba twogereza mu dobo. No. Reba ukuntu bimeze. Yagutera n'indwara. Ibi birahure bya Kubera abantu babihumekeyeho byagutera ibintu batandukanye. bya za tetanusi. Ibintu ni ibiki kweri? Stade bayifunge kabisa. Fazari amakipe ajya gukinira ahandi, stade ni nyinshi. Tujye ahandi ahantu hari open, hafunguye. Nyamirambo izuba rijya ritwica. Igeze ahantu rwose tuvuga tuti byibuze nyuma y'umwaka tuzaba twicaye ahantu heza. Nyamirambo ngewe rwose niba ari kuzamo inshuro nyinshi. Ikugeze mu muhogo. Kumva ingeze ahantu, yewe ga, yewe ga, Ariko nguko. Narimo nakubwira ni winyibagiza ibyo Abedi coup franc winyibagiza. Sinshaka kuyibagirwa kuko Iriya iriya coup franc- coup franc nakubwiye atarayitera ba Messi baziterekamo. Uzi ko asubiye inyuma, nta nubwo asubiye inyuma metero. Ateye intambwe ebyiri, namurebaga asubiye inyuma avuye ku mupira, ebyiri zonyine, ba Messi baziterekamo, ayiteretsemo mu nshonda, urumva? 90, umupira ujya muri 90. Kabisa. Ariko ntabwo abantu benshi bayinze iki gitego kubera ko bari bazi umupira wagiye hanze. Nibyo, reka turebe umupira kwa Eranze kwa rw'ibumoso Rayon Sport. Iminota irakomeza kugenda yicuma. Attention, cenga neza cyane Pierrot. Attention, reka turebe Kevin, Kevin, Kevin aracyacenga, kapitene w'ekipe ya Rayon Sport. Reka turebe kura wariya. Attention, barawutwara, kora ikosa hariya. Attention, ni kufra y'ikipe ya Kiyovu. Kufra y'ikipe ya Pierrot Kiyovu arakora none. kuri Kutinho, Kutinho akamurusha imbaraga, Pierrot agakubita amaguru. Pierrot, umusifuzi aramuhamagara ngo kumwitaba. Umusifuzi nsoro abwira Pierrot ati: "Ukiongeza tena fanya makosa hapa." Rayon Sport irashimbuje. Rayon Sport ishyizemo Maxime. Ikuyemo nde? Dinjeke. Ekuyemo Dinje, ekuyemo, oya, Dinje karimo. Attention, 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 Sekamana Maxime, Sekamana Maxime akuyemo Medi, Medi, Medi Mushimiyimana Mohamed. Nibyo. Mushimiyimana Mohamed niwe uvuyemo. Rayon Sport ifashe ibyo gukoresha abakaseri babiri bivuyemo, igiye gukoresha Blaise wenyine, ubundi bataka izamu. Attention, reka turabiranza imbere y'izamu. DJ arahindukira ariko agongana umutwe, umupira bawukuraho. Attention, umupira, reka turebe wa mupira kwa Gigi, ariko bamukorera ikosa Serumugwali Omar. Ni kufe kipe ya Kiyovu inyuma gatoya cyane ku ruhande rw'iburyo. Attention, attention, bigenze bite? Iranze akoze ikosa ikate mu nda, iyi ngiyi niyo yihesheje. Agiye gutera umupira ukubita Gigi mu maso kandi ashaka kuwushyiraho bahaniye ikosa. Biranze babarishije nabi ikipe, iyo bita carton bête mu Gifaransa. Cyane. Carton Goal! Kiyovu! Unstoppable Kiyovu! Unbelievable Kiyovu! Untouchable Muhozi! Goal! Bazamukana umupira abasore b'ikipe ya Kiyovu Sport. Emmanuel Ano Diokwi comeka pase kwa Muhozi Fred Messi, zamukana umupira Muhozi Fred Messi areba umuzamu wa Kizimana Adolphe Muryagaze, rekura ishota, mutera deuxième poteau hariya. Kiyovu Sport, Kiyovu Sport 2, Rayon Sport, Rayon Sport 0, 0, 0. Abareyo babangira ikireyo, oreyo, oreyo bakwangira iki bebe igisha ruhago hano. Abayovu kabisa kwa Seburengo bavuga bati: "Reka tubakubita n'undi munsi." Imyaka igenda iba myinshi cyane mudashimaho. Contrôle Muhozi, contrôle. Attention, reka turebe, ariko Muhozi atsinze igitego cyiza cyane. Nakubwiye, ni Messi uyu nguyu. Iyi ni tara yigendera. Mwarakoze Kiyovu, bajya bavuga ngo merci Kiyovu. Merci, merci Kiyovu, merci, merci Kiyovu, merci, merci Kiyovu. Merci Kiyovu, mwaguze Muhozi Fred. Kabisa. Abantu bagiye bambutse ishyamba. Kimenyi Yves najye kwirira umutsima wa Muyango atuje, amwifuriza isabukuru nziza, anywa kawa yine atuje. Confirmation. Arya umutsima atuje rwose. Confirmation. Abayovu, abayovu, abanywa byeri munywe, abanywa ibyayi mu biryogo munywe, abarya capati na susa murye, ibintu byose mukora ibyo mushaka. Wamubonye Rujugiro hano inyuma? Kuko Wamubonye? Rujugiro, Rujugiro. Ngwino mu ijambo, ngwino mu ijambo. Rujugiro wambaye furari ya Ijambo Kiyovu. rwose. Rujugiro kwambaye furari ya Kiyovu bimeze bite? Nzarinda mpfa nambaye ubururu, aho kugira ngo bajye birirwa bavuga ngo barantsindiye. Kiyovu itwaye igikombe fazari. Ijambo rimwe, ijambo rimwe ku bafana ba Kiyovu. Ijambo rimwe: Kiyovu nyinyi uzabitsindira, mukore feri zanyu. Ijambo rimwe ku bareyo. Abareyo muzaba ba munani cyangwa ba 10, aho. Utuma undi. Goranga kuri Stade Regional ya Kigali Nyamirambo bihumuje ibitego bibiri by'ikipe ya Kiyovu Sport. Igitego cya mbere cya Bigirimana Bedi ku munota wa 35 kuri kufra imeze nka ndetse imeze nka miss zo gutorwa uyu munsi, nziza cyane iteye ubwoba. Hanyuma n'igitego cya kabiri cya Mozi Fredi. Cyiza nacyo. Cyiza kimeze nacyo nk'igisongo. Cyongereho igitego cya mbere kimeze nka Miss Rwanda uri buze gutorwa nimugoroba. Icya kabiri kimeze nk'igisongo. Igisonga cya mbere cya Nyampinga w'u Rwanda 2022. Nguko uko umukino urangiye. Kigali Nyamirambo. Gusa tugana ku musozo wa Axel, ikintu kimwe mbwiye aba Rayon, ubutumwa mbageneye, ubutumwa ngeneye abafana b'ikipe ya Rayon Sport n'ubuyobozi bwa Rayon Sport: mugende mwicare mutuze, igihe kiracyahari, mutegure Saison umwaka itaha. w'imikino utaha, kuko n'igikombe cy'amahoro simbona Rayon Sport ari icyo ikora. Nibwo butumwa bagenera aba Rayon. Ubutumwa nagenera aba Rayon: haracyari kare mbere y'uko saison itaha itangira. Mugende mwicare, Dore ikirori ruva. mutegure. Dore ikirori kwa Seburema. Mutegure. Ewe data we! Dore ikirori, dore dore ibirori, dore ibirori, dore dore ibirori. Ibirori bya byishimo Kwa dore Seburema ibyishimo hahiye. by'abayovu, dore ibyishimo by'abayovu. Kwa Dore Seburema umuriro hahiye. nguraka, dore umuriro nguraka, dore ngo abayovu barabyina. Ruvanga rero, reka dusoreze aha ngaha. Abaturage ntabwo aba Rayon Ebana kabisa. bafite ikipe iri hasi, bemere ko bafite ikipe iri hasi, bagende basubire inyuma, bare kwitana ba mwana, bashyire imbaraga hamwe. Kandi ni fair play. Ni fair play. Aba Rayon mugerageze kwitaba telefone, nta kibazo nta gihari. kibazo gihari. Gushyiramo utudege mu bireke. Hanyuma ntabwo nasoma ntabwiye abayovu nabo: mufite ikipe nziza, Ntabwo ucika nimudatwara intege. iki gikombe, Nta n'ubundi izagitwara. bizaba ari wa mwaku w'inyatsinkecuru mufite Kabisa. n'ikipe mufite Cyane. irameta igikombe. Wo kwemeza rero. Kuko uko Reka bimeze. ngushimire cyane Ruvu. Iwacu Media TV.